Ni abaturage biganjemo ab'umudugudu wa Bugeme, akagari ka Mubuga, umurenge wa Butaro mu karere ka Burera, binubira ko batakemererwa kubaka amazu mashya cyangwa kuvugurura ashaje, ngo bakaba basobanurirwa ko babikora binyuranije n'igishushanyo mbonera ariko bataragaragarizwa. Ugasanga umuntu azamuye akazu, yakazamura ukabona abandi baje guhirika. Muba muzi ko wagomba gutura he? Cyangwa no kugira ngo mwubake mugendeye ku gishushanyo mbonera bashyize. Icyo gishushanyo mu gihe tutari twakibona byagenda gute? Nk'ubu ngubu njyewe narubatse mu mudugudu wa Bugeme, bareka amazu rwose, baraje bashenye iyanje gusa. Bamaze kuyisenya ndavuga nti: "Impamvu bansenyeye ni iyihe?" Kugira ngo bagende mu midugudu yose bahitemo inzu imwe. Barambwira ngo impamvu bayishenye ngo bashaka kugira ngo twubake, ngo bazanye igishushanyo mbonera. Igishushanyo mbonera rero haremye inama ntacyo bakivuzeho, ahubwo bavuze ko umudugudu wacu bashaka iterambere. Inama yaremeye aho. Noneho dutegereje iryo terambere ryo kugira ngo umuntu yubake baze bamusenyere, byaratuyobeye. Twabuze aho tuvugira, twabuze n'uwo twatabaza ngo aturenganure. None nkawe nimba uri umunyamakuru uje kudusura, tuvugire twumve impamvu barobanuramo inzu imwe bakaza bakansenyera. Nimba ari uko ndi umugore, ntambizi. Ngo mu mazu 25 bwubatswe basenye inzu imwe yanjye. Ni ikibazo ngo cyatangiye kugira ingaruka no ku rubyiruko rushaka gushinga ingo. Ubu njye narashoje, banze ko nubaka. Gusoza ni ukugira gute? Kurongora. Banze ko nubaka. Mfite ubushobozi bwo kubaka ariko nta nakubaka bitewe n'uko mu kagari ka Mubuga ntatwemere ngo kubaka muri uyu murenge. Ubu nazanye umugore, niberaga mu kikoni n'umusaza, kandi mfite ubushobozi bwo kubaka. N'abandi wubatse ikikoni baraza bakagihirika. Ubwo bigira ngaruka ki kuri mwebwe? Mbese ubu ntambangamiwe kuba nawe kubana na siko mu nzu ufite umudamu nanga. Ubuyobozi busobanura ko kubuza abaturage kubaka biterwa n'uko Butaro igiye kugirwa umujyi w'akarere ka Burera, bityo kubaka bikaba bisaba kugendera ku gishushanyo mbonera, ariko nabwo bwemeza ko kigitegerejwe. Ibikorwa rero bijyanye n'igishushanyo mbonera, igishushanyo mbonera inama njyanama yakemeje, dutegereje ko akarere kakohereza, dutegereje ko akarere katwoherereza igishushanyo mbonera nyuma y'uko guverineri w'intara y'Amajyaruguru azaba amaze kwemeza imyanzuro y'inama njyanama, noneho akarere nako kakazabitwohereza. Nyuma yo kutwohereza rero, igishushanyo mbonera kizaba cyemewe, tuzagisobanurira abaturage. Ariko abaturage basobanuriwe kenshi, hakozwe inama nyinshi zibabwira ko nta muturage ukwiye kubaka uko yiboneye, kubera ko twahagejeje ibikorwa by'iterambere. Kuri ubu muri aka gace hagaragara imirimo yatangiye yo kubaka kaminuza y'ubuvuzi. Binasobanurwa kandi ko hazubakwa umudugudu w'icyitegererezo uzaba unafite ibikorwa remezo birimo imihanda, amazi meza n'amashanyarazi. Hagati aho, nubwo hari abaturage bashinja ubuyobozi kutabafatiraho imyanzuro mu buryo bungana, kuko hari abubaka cyangwa abavugurura amazu bagasenyerwa abandi ntibakorweho, ubuyobozi bw'umurenge wa Butaro bwemeza ko hasenyerwa abubaka badafite ibyangombwa bibibemerera. Gusa ntibubasha gusobanura ikigenderwaho ababemererwa kubaka kandi mu by'ukuri hagitegerejwe igishushanyo mbonera.